Haleluya, haleluya, haleluya. Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Izina ry'Uwiteka riduhabwa icyubahiro. Mpaye ikaze mu kiganiro irimfasha ry'umunsi. Uyu munsi tugeze ku gice cya 87 kirimfasha ry'umunsi. Turasoma igitabo cy'Ubutegeka kwa kabiri igice cya 28 umurongo wa mbere. Turasoma tugeze ku 9. Haravuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana bizagushumisha amahanga yo mu ijuru kandi imigisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Uzagira umugisha mu mudugudu uzawugira mu murima, hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe n'imbuto z'amatungo yawe, koroka kw'inka zawe n'uko imikumbi yawe. Hazagira umugisha igitenga cyawe n'ikibo uvugiramo. Uzagira umugisha mu majya no mu maza. Uwiteka azatuma ababisha baguhagurukiye baneshirizwa imbere yawe. Bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunga baciye mu nzira ndwi. Uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe no mu byo ugerageza gukora byose, kandi azaguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Uwiteka azagukomereza kubera ubwoko nk'uko yakurahiye niwitondera amategeko y'Uwiteka Imana yawe ukagendera mu nzira ikuyoboye, kandi amahanga yo mu isi yose azabona ko witiriza izina ry'Uwiteka agutinye, kandi Uwiteka azakugwiriza ibyiza by'imbuto yo mu nda yawe n'ibyiza by'amatungo yawe n'iby'imyaka yo ku butaka bwawe mu gihugu Uwiteka yahaye ba sokuruza banyu. Amina, amina. Ariko 12 aravuga ngo Uwiteka azagukingurira ijuru ububiko bwe bwiza ngo ajye akuvubira imvura mu bihe byawe, ahe umugisha imirimo ikuva mu maboko yose. Uzaguriza amahanga menshi maze ntuzaguzaho. Uwiteka azaguhindura umutwe ntazaguhindura umurizo. Uzaba hejuru gusa, haleluya, ntuzaba hasi. Numvira amategeko y'Uwiteka Imana yawe Uwiteka uyu munsi ukayitondera. Haleluya, haleluya. Irifasha ry'umunsi igice cya 87 muri ijambo tugiye kuvuga ngo inyungu zo kumvira Imana. Inyungu zo kumvira Imana. Aha ngaha n'Uwiteka abwiye Mose, kugira ngo Mose abwire Abisiraheli, arababwira ngo nimwaramuka, niwaramuka ushyize Uwiteka imbere, niwaramuka wumviye Imana, niwaramuka wubashye amategeko y'Uwiteka ukagenderamo, niwaramuka witwararitse ibyo Uwiteka avuze ukabigenderamo, ukirinda kwiyobora, Uwiteka ukamushyira imbere, Uwiteka ukamwumvira, Uwiteka ukamutinya, Uwiteka ukumvira icyo akubwiye. Mbibutse neza yuko igihe cyose tugomba gutandukanya ibi bintu bibiri, hari ukumva hakaba no kumvira. Akenshi abantu benshi barumva ariko bakabura kumvira, ariko noneho ijambo riravuga ngo niwumvira Uwiteka Imana yawe. Mu yandi magambo, ntabwo wakumvira utumvise. Ikintu cya mbere kibanza, habanza kumva, hagakurikiraho kumvira. Abantu benshi bajya bumva Imana ivugana nabo ariko bakanga kuyumvira. Itangiriro, gitabo cy'Itangiriro igice cya 12, Imana yabwiye Aburahamu ngo ye Aburahamu we, ngo siga umuryango wa so, usige bene wanyu, usige ibyawe byose, ugende ujye mu gihugu nzakwereka. Imusezeranya ibintu ugera kuri 7, iravuga iti nzaguha umugisha, nzagukomeza, uzakwifuriza umugisha, nzamuha umugisha, nzaguha ubwoko bukomeye. Yamusezeranya ibintu byinshi cyane. Aburahamu agenda ameze nk'impunzi, asize ibye, asize abe, ariko Imana yamuha umugisha kugeza n'uyu munsi wa none. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Hari imigisha yo kumvira Uwiteka Imana, kandi twumviye Uwiteka Imana ibyitubwira tukagendera mu nzira zayo, hari imigisha myinshi idutegereje. Haleluya. Ntabwo nesubira muri byose twavuze, ariko tubonye imigisha ngo yo izakuza, imigisha yose izakuzaho.
ongera witoze kumvira Imana, kumvira Uwiteka bihesha umugisha, kumvira Uwiteka bizamura umuntu muri promosiyo, kumvira Uwiteka bihesha umuntu abahoro, haleluya, kumvira Uwiteka bivana umuntu mu byaha, kumvira Uwiteka bihereza umuntu inzira nyayo, bihereza umurongo nyayo, bihereza icyerekezo nyayo, nyacyo kumvira Uwiteka bitanga amahoro menshi asesuye. Kumvira Uwiteka ni igiciro, ni igiciro, ni igiciro. Uyu munsi wa none yemeze kumvira Uwiteka. Imana igushoboze kandi Imana ibane nawe. Ndagukunda, gira amahoro y'Imana. Ndeka gusengere. Sengere mwene Data, uyu munsi wa none ndikumushoboze kukumvira. Hari amajwi menshi yumva atandukanye, kandi uvugana nawe mu buryo bwinshi butandukanye, ariko ntamenye ko uvuze. Niyo uvuze akamenya ko ari wowe ntakumvira. Uyu munsi wari umushoboze kukumvira mu izina rya Yesu. Amina. Mugire amahoro y'Imana. Shalom, shalom.